umujyanama mwiza. Umunsi twamenye Yesu amateka y'ubuzima yarahindutse, ibitotsi byarabonetse, amahoro y'umutima. Yesu nashimwe. Imiganya yari yashizeho atari uko twabonye amavuta meza, atari uko twariye byiza cyane, ahubwo amahoro yuzuye umutima. Yesu atanga amahoro utasinziraga agasinzira. Yesu atanga amahoro uraga yumva induru mu matwi noneho akumva ijambo ryiza. Yesu atanga amahoro uwari warishwe n'amakofe n'imigeri noneho akakira keya. Yesu atanga amahoro. Oh haleluya! Yesu atanga amahoro. Yesu atanga amahoro. Oh haleluya! Yesu atanga amahoro. Ni umugabo uhindura, ni umugabo uhindura kandi bigahindurika, ni umugabo ukora kandi bigakoreka. Yesu nashimwe. Ni umugabo winjira mu byawe n'ubu ugihombye, ni umugabo winjiza mu rugo rwawe rugatemba amazi, ni umugabo winjiza mu rugo rwawe. Oh haleluya! Ubuzima bwabo bw'abana bwabo bw'amatungo ukabona biragenda byemera. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Ni umugabo winjiza iwawe amakofe n'imigeri, y'amakatika y'abagabo n'abagore bararamo muri ino minsi akibagira. Ni umugabo wakira, ni umugabo induru y'umugore igaceceka, ni umugabo wakira umugore amahane y'umugabo niba avuna amaboko sinzi uko bigenda, ariko Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo umara icyaka. Abenshi twarishwe n'ubuzizwi, siko bavuga ubuzizwi bwo ku macupa, ubuzizi. Amina cyane. Oh haleluya! Uyu munsi waba muri kwandika 8 uri muri sanirindi kandi udafite nawe ubwishure, kandi ukaza kurya amakofe. Dimanche yabaga ari sanirindi, ariko Yesu twakira. Yesu yatumaze icyaka. Haleluya cyane. Oh haleluya cyane. Oh haleluya. Yesu ni umugabo umara icyaka. Yesu yatwaragishize no kuntu ibihe bikomeye wari kugira ugura iki, icyo wari kugira ugura iki, ko kashe zanabuze. Wari ukwiye gushimira Yesu wagukirije icyaka. Wari kugira ugura iki. Oh haleluya. Yesu yatuvanye hamwe, yarakoze umwana. Yesu yahinduye amateka. Abenshi baba bari kwirukanga ku misozi, abandi bariyambaye baruhiye mu bapfumu, ariko bahuye na Yesu ahindura amateka. Inzara zahindutse gusoma Bibiliya. Oh haleluya! Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umwami w'abami, yitwa Rubasha. Oh haleluya! Yesu ni umugabo. Yesu atugaburira tudakora, Yesu atwambika tudafite imishahara, Yesu atwishyurira amazu. Ni umugabo Yesu. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Oh haleluya! Abari kure twigisha bugufi, abatari bazwi yatugize kumenyekana, abatari bafite ijambo Yesu yaduhaye ijambo. Oh haleluya! Amina cyane. Amina cyane. Amina cyane. Oh haleluya! Yesu ahindura amateka. Niyo mpamvu twavuze ngo baje bavane isi umunsi twirirwa imbere ye, tumubwire ngo ntabwo turingaye, turazirikana. Tuzirikana ko wadukijije ibyaha, tuzirikana ko wadukijije indwara, tuzirikana ko watuvanye muri za karande, tuzirikana ko watuvanye kuri yo iyo bigwa ukatwegeza bugufi. Tuzirikane neza y'Imana ku buzima bwacu. Amina cyane. Nubwo haba hari bitarakoreka, ariko ibyo Yesu yakoze ni byiza, birahagije. Muri byose kuko yakoze ibyo byari bikomeye, ibisigaye umwami azabyoroshya. Aba babembe 10 ngo bahura nawe, igikuru ni uguhura nawe. Niba bitarakoreka nta kibazo, igikuru ni uguhura na Yesu. Oh haleluya! Amen. Wabuze ukugira, wabuze icyo ukora, wabuze icyo
sinzi imyaka bari bamaranye ibibembe. Wasanga wenda umwe yari afite nka 30, undi yari afite nk'icumi, undi yari afite 5, undi yari abimaranye. Ntabwo tuzi igihe bari babimaranye. Igihe umarana ikibazo nabwiye ngo ntabwo njyewe nyitaho. Uburemere bw'ikibazo ntabwo nyibiha agaciro. Icyo mpa agaciro ni uko twamenye Yesu. Amina cyane. Kuko Yesu twamenye ntakangwa n'ibibazo. Yesu twamenye ntakangwa n'igihe ikibazo kimaze. Yesu twamenye ntakangwa n'uburemere bw'ikibazo cyawe. Yesu twamenye arihagije. Ni umugabo w'umunyembaraga. Haleluya. Naho bitashoboka Yesu arakora. Naho ubona ntabaterankunga Yesu arahagaze. Yesu nashimwe. Ibibembe bari ngo 10 bajya bahirwa bahura nawe. Oh haleluya. Haleluya. Hari uwaryamaga akarara bimushima. Hari uwaryamaga akabura nuko yeguka. Wenda umwe byari byaratemutse, byarabaye nk'iminyoro. Wenda undi byaranuka, atajya mu bukwe sha, atajya gusura abavandimwe, ahora yifungiranye. Imana nitugirire neza. Bibiliya itubwira ngo kera barabirwaraga, hanyuma ngo bakabafata bakabajyana inyuma y'umurwa kugira ngo badahura n'abantu. Byari ibintu byandura, byari ibintu bisa nabi, byari ibintu biteye iseseme, ngo abantu bakabafata bakabashyira hirya y'umurwa. Imana nitugirire neza. Bibiliya yanjye irambwira, oh haleluya, amina cyane, ngo aba babembe rero bo bariyemeza baragenda mu nzira. Ntukemere ko ikibazo kikuryamisha. Ntukemere ikibazo ko kikwicaza iwawe mu nguni y'urugi. Yesu nashimwe. Ntukemere ikibazo ko kikwitaza abantu. Nababwiye ngo Imana uzayibonera mu muntu, ntabwo uzayibonera mu giti. Ntukemere ikibazo cyawe kikubwira ngo ntukagere aho bari. Tubakweka, guma mu nzu wikingirane. Hoya, Yesu nashimwe. Ahubwo ikibazo cyawe gihagurukana ujya mu nzira. Uburwayi bwawe buhagurukana ujya mu nzira. Yesu nashimwe. Oh haleluya. Imana zawe zihagurukana tugende mu nzira. Imana nitugirire neza. Nyemerera ikibazo kijyane mu nzira. Upfa kuba uri mu nzira ubuhuremo na Yesu gusa. Upfa kuba uri mu nzira ubuhuremo na Yesu. Yego. Nishaka kiba kiremereye kubita ibitugu. Upfa kuba uri mu nzira uhuriramo na Yesu. Nigishaka kiba igitugu utajyana ugenda amasaha nk'atanu n'abandi bagenda isaha imwe. Upfa kuba uri mu nzira ubuhuremo na Yesu. Haleluya. Kandi birenge yarambwiye ngo iyo nzira nta yindi ni inzira yo kwera no gukiranuka. Yesu nashimwe. Ngo umugenzi niyo yaba ari umuswa ntabwo azayiyoba. Haleluya. Oh haleluya. Aho niho Yesu duhurira, mu nzira yo kwera no gukiranuka. Aho niho Yesu abonekera. Yesu nashimwe. Hari igihe bavuga ngo namaze iminsi mushaka, baza ko ntarahura nawe, maze igihe muririmba ko ntarahura nawe. Nta yindi nzira niyo kwera no gukiranuka. Nuyitambukamo Yesu murahura. Ntabwo bigusaba kuyigendamo ufite imodoka, ntabwo bigusaba kuyigendamo wambaye neza, ntabwo bigusaba kuyigendamo ufite amafaranga ku ikofi, ntabwo bigusaba kuyigendamo abantu bagukomera amashyi cyangwa bakwemera cyangwa bakwishimira. Ntabwo bigusaba, nta kintu bigusaba wowe wajya kwikandagira moto. Haleluya. Wikandagiramo baguseka, uriya nawe agiye kurindagira. Ibi bintu twabeshaga batubwira ko ari ukurindagira. Bakajya batanga n'amakuru ku batwara batatu, nawe umugore wawe arayobya warize. Imana nitugirire neza. Ati nawe warize umugore arayobya urabyemeye. Twese twaje tugakora ukurindagira, ariko tuhageze twasanze ariho ho kuba, twasanze ariho hazira, twasanze ariho ho gukura. Haleluya. Imana
isa n'ahantu habaho ariko hari ahandi twasanze ari hisi haba muri 3-5 uzigwa nirishira urongera witumiriza irindi ugereka akaguruko kandi ukayibwira kado kadogo sari yaba ari umuseriveri w'umusaza umwita kadogo yaba ari umuseriveri w'inkumi umwita kadogo kuko uri mu rugo bayifite bitandukanye kadozana urasa ugakora no ko ntutashyushye genda urabiye mu wayewe imaze iminsi mwitese itaragiye muri filime uteye kumushatse ariko ahantu harutaho harahari pe hari ahantu haruta muri zanirindi ndababwiza ukuri hari ahantu haruta aho ni ahandi ni ahatwika mu nzu y'Imana haleluya mu nzu y'Imana haruta bakuza kwirwa bimbaza nazanye imiswari 3 nari none stress nazanye imiswari 3 kuko ndabyina no kanzu nishaka itohe nari pese ariko barega ari kunyiga no kuza kubisirimbira Imana ihimbaza ahantu kuri hehe abagabo tujya hagaragara ariko Yesu utarobanura abagabo n'abagore akavuga uko nagira neza umugabo n'umugore namugirira neza Yesu nahabwa icyubahiro haleluya Papa Efraim nakubona
neza kabisa. Yarayigeze ambwira ati pasa ndagukunda, namwe ni musanu ushaka unkunda cyangwa akagenda gukunda. Urukundo rwacu rwo duhuye ndagukunda pasa, ndagukunda muse. Narizi ko ari brage papa. Narizi ko ari brage. Ndabona ari busy. Narizi ko ari brage. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Yesu ni umugabo. Naramusore cyane musore. Ntabwo ntacyo tuzaba inshuti akuzajya unywa niba afite akasha ndanga kumurika. Ati nanjye pasta nanjye nzaza kugusura mu rusengero nta kibazo. Ariko ntabwo nari nzi ko Imana izakora ibikomeye bingana. Haleluya. Yesu arashoboye. Yesu arashoboye. Yesu arashoboye. Ababembe bahura nawe bakuri mu nzira. Ufite inzira yo gukiranuka, inzira yo gukora ibyiza, inzira yo gushaka impamvu ngo ineza y'umuntu ngo imutanga imbere. Yesu biri muri iyo nzira yo kwitandukanya n'ibibi. Yesu murahura, mwahura ufite 3, mwahura ufite 5, mwahura ufite 10, mwahura ufite 50, mwahura ufite 99. Yesu murahura kandi mwumva uyu mugabo iyo muhuye uhinduka mushya. Yesu nashimye. Ntabwo avuga ngo ndaza ku mukecuru nk'umukecuru, ndaza ku musaza nk'umusaza, ndaza kuri rubyogo nka rubyogo. Yesu amara Yesu n'umugabo udahinduka. Iyo muhuye ahindura ibintu. Yesu akora ibintu neza, ntakerererwa ntanatinda, ahubwo mu gihe cye akora ibintu neza. Ababembe ngo barahura. Yesu nashimye. Ndi gusoza ngo mwarangije aramubona mwikubita imbere, aravuga ngo mwami Yesu nakumenye, washaka wangirira neza wangiza. Oh haleluya. Abantu cyane ntabwo tuzi amasengesho basenze, bashobora kuba baranagiriwe amahirwe cyangwa umugisha bakavugirwa n'umwe. Narababwiye ngo umuntu umwe muri Jovanisi yatuvuganira ijuru ikadutabara. Ndababwira ngo nimukerezwa n'ubona agenda bigura intege, ntucibwe intege n'ubona bikora nabi. Umuntu umwe wubaha Imana muri uru rusengero yatuvuganira ijuru rikadutabara. Haleluya. Haleluya cyane. Amen. Ntabwo ari ngombwa ko dusa. Ntabwo ari ngombwa ko twese tubitunganye kubona nta nubwo bizashoboka, ariko haboneka umuntu umwe wabasha kuzamura ijwi umwami akumva. Wowe wenyine wabasha kuvuga Imana igatabara umuryango wose. Wowe wenyine wabasha kuvuga Imana igatabara Ruyenzi. Wowe wenyine wabasha kuvuga Imana igatabara abo mukorana muri entreprise cyangwa umushinga urimo. Mu ijuru hari Imana itita ku bwinshi bw'ibintu, aho gushaka umuntu w'ikiranukira. Wowe wenyine wakuvuganira muri iri terane, muri iki gitaramo Imana yakwitegereza ikaduha umugisha. Yesu nashimye. Yesu nahabwe icyubahiro. Wowe wenyine wirinde ko umugabo mukuru n'abakuru n'abana abajya ntibaraza, naje ububyogo gusa, abakuru ntabwo bahari. Baravuga ati wahamagara uri pasiteri, natwe dufite ibintu twahamagariwe. Yesu nashimye. Ariko umwe yavuganira abana, akavuganira umutware, akavuganira abako, akavuganira abatante. Umuntu umwe Imana yishimira yadukiza. Bibiliya yambwiye ngo yashatse umuntu umwe mu gihugu. Oh haleluya. Ngo wamwubaha wamwumvira ngo irangije amubura. Ariko ndinginze Imana, ndinginze na Mwuka Wera ngo mbase abari wowe. Bwira mugenzi wawe ngo mbase abari wowe. Cyangwa bari mumumbwirire mbase abari wowe. Imana ireba tugakuboneraho umugisha. Mbase abari wowe. Yego. Mbase abari mwebwe amakerubi. Yego. Mbase abari mwebwe abashumba. Mbase abari umwe. Imana ireba igakiza Ruyenzi. Yesu nashimwe. Yesu nahabwe icyubahiro. Nemera Imana avuga ngo
kamo umuntu umwe gusa mu mubembe umwe aravuga ngo Yesu wabasha kunkiza warangije ngo arabatiza n'abandi 9 bagendanaga. Amen. Ariko ntabwo ijambo tubwira ngo bose barahamagaye, reka da umwe yahamagaye umukiranuka, umwe wubaha Imana, umwe ukorera Imana neza yaturokora. Yarahamagaye avuga ngo mwami Yesu wabasha kudukiza. Barangije ngo arabatiza mama mugende mwiyereka abatambyi. Yesu nashimwe. Mugende mutware ituro ry'ishimwe mwerekane ko mwanakiza. Amina cyane. Mwumve ikintu cyabayeho ngo bagenda babagabo barakira. Yesu nashimwe. Baragenda barakira kuko byavuzwe n'umwami. Ijambo ryavuzwe n'umwami rifite imbaraga. Nari babwiye basomera inkuru y'ukuntu umusaza yari ari imbere yamubwira ngo akana karwaye ngo kapfuye. Yesu nashimwe. Ni umutware w'abasirikare atameze nabi. Haleluya. Mugihe bari kuvugana na Yesu amubaza uko bimeze, haza abandi birukanka. Haleluya. Baramubwira ati nyamara turi mu biki, ati ngo n'ubundi byarangiye. Yesu bakomeza kuganira no baramubwira ati humura genda. Haleluya. Amina cyane. Ndashaka kubwira iki? Ndashaka kubwira ngo ijambo rimwe rya Yesu rigera no mu rugo udahari. Ijambo rimwe ry'umwami wanje rigera no mu kazi tuzakora muri seka tutaramenya. Ijambo rimwe rya Yesu ryakurokora ubuzima bwawe bwose. Yego. Ngo mu gihe baganiraga, haleluya, ngo barangije baragenda. Bageze mu rugo basanga ngo yakize. Ngo barabaza ngo se ngo yakize sangahe? Ngo baramubwira ngo mu masaa 9 ngo nibwo yakize. Ngo atekereje ngo yibuka ko aribwo yavuganaga n'umwami. Oh haleluya. Oh haleluya. Ugize mu nzu y'Imana umutima wawe unezewe kandi wagutse. Kuba hano kwawe kwagukiza imyaka iri imbere tutazi. Kuba hano kwacu, haleluya, kwakurengera. Ntabwo ari ngombwa ko Yesu mukuru umva wamukuru utese. Wowe uhagaze hano muvuga, aragenda agasanga abana basigaye mu rugo, aragenda agasanga ihene ziziritse ku muhanda, aragenda ibintu ababibamo. Yesu abera hose icyarimwe. Umutima wawe waguka ubwe ngo ni imbere yawe mwana. Hanyuma ibyo ashaka gukora naho ashaka kubikorera ubimuharire. Afite ibyo yibwira agomba gukora, ntabwo ari twe tumuha inzira. Yesu nashimwe. Oh haleluya. Yesu afite ibyo yibwira agomba gukora ku buzima bwacu. Ntabwo mubwira ngo nyira kwa okra kugira ngo ubikore, oya. Ntabwo mubwira ngo nyira kwa masenge ubikore. Ntabwo tukimubwira ngo nyira ku mugabo ubikore, oya. Wowe w'imbere ya Yesu, Yesu yishakira inzira. Ni uzi aho yaca ngo kugire neza. Ni uzi aho yanyura ngo kwishyura amadeni. Reka kwirirwa utagangara wiruka mu miryango. Reka kwirirwa utagangara witeranya n'abaturanyi. Yesu azi ahantu yaca, azi uwo yanyuraho kugira ngo akugirire neza. Aho azaca n'igihe azazira ibyo n'ibyo. Ngo bajya kwereka abatanu. Mwumve ndashoje. Birangiye nambwira ngo bageze barakira. Umwe agaruka yiruka. Aravuga ati ntabwo nabiryamana. Ntabwo nabyihererana. Ntabwo nabyiherera. Ntabwo nabyiherera ni neza Yesu. Ntabwo nabyihererana. Ngo arabigambira ngo tubavuga ngo nsubiyeyo. Ngiye gushima. Ngo agaruka gushima. Haleluya. Amen. Ngo Yesu arangije aramubaza ati ko mwakize muri 10 ukaba ugarutse urumwe abandi 9 bari hehe? Oh haleluya. Oh haleluya. Amina. Oh haleluya. Amen. Baravuga mu gikuru nuko nje gushima. Ibyo abandi ntabwo mwami nabimenya. Maze Yesu baramwitegereza. Arambwira ngo nakukoze ngo gushima. Genda kwizera kwawe kuragukijije. Yakira ko n'ibindi atari yakire muri wa munsi. Ndababwiza ukuri, umutima ushima Imana, Imana iranyurwa. Imana ikongera igakora. Ariko iyo udashima Imana bimera nka wa mwana uhanashime, wumva utazi ukuntu bimeze. Ariko umwana niyo umuhaye akabanya akavuga ngo urakoze mama, uhita ufata n'akantu ukamwongera. Haleluya. Amina cyane. Navuze ngo mureke tuze dushima Imana, tutitaye ku bitarakoreka, tutitaye ku bana 9 babandi 9.
ngwino wowe wenyine uzushima Imana yawe. Amen. Amina cyane. Bibiliya yarambwiye ngo nimutya mu gahanga nimuzibakirwe ineza y'Imana no kuyikorera. Ntuzigere n'umunsi wa rimwe wibagirwa ko Imana yakugaburiye ijoro rimwe wari wabibuze. Ntuzigere n'umunsi wa rimwe wibagirwa ko Imana yagukijije uburwayi. Ntuzigere wibagirwa n'umunsi wa rimwe ko Imana yagukijije muri Covid. Ntuzigere wibagirwa n'umunsi wa rimwe ko Imana yagukijije mu ntambara. Ntuzigere wibagirwa ineza y'Imana no kuyikorera. Hari ibintu Imana yakoze. Amen. Hari ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe. Nubwo waba ushaka wenda inzu ukaba utarayibona igikodesha, ariko Imana yarakurinze, ariko Imana yarakugaburiye, ariko Imana yakuvanye ku isi tugiye kubyara. Haleluya. Amina cyane. Nubwo utabona akazi uri umushomeri, ariko Imana yarakurinze. Amina cyane. Amina cyane. Ejo hari umugabo twavuganaga yasomye sitati yanjye arambwira ngo pastor birakwiriye gushima. Ndamubwira ni birakwiriye nubwo nawe uryamyeho yakoze agisida. Yesu nashimwe. Ndamubwira ngo uko ishimwe kuri wowe rirahari nubwo uryamye ariko ntiwapfuye ngo tuguhambe. Yesu nashimwe. Satani abakwereka ngo bise ariko ndagira ngo wibuke ibyo Imana yakoze. Nabishimye nubwo bitarakoreka n'ibyo yakoze. Birahari rwose. Birahari pastor nubwo hari bitarakoreka kwa birahari. Komisiti na devota birahari nubwo hari ibintu Imana itarakora. Ndagira ngo dufatanye dushimira. Mutekereze ibyo Imana yakoze ariya reba agakikirukaga inyuma nubwo haba ibintu bitarakoreka ko ibyo byose byatumuhimbaza. Bashumba mwababonye ba pastor nubwo hari bitarakoreka turahari. Haleluya. Murarwa birahari byatuma dushima Imana. Felix na Florence birahari byatuma dushima Imana. Alex nawe urahari usigaye gukora mu bazungu. Singo bisobanutse kuri mu bazungu nubwo atarabona agacani ngo agashyire mu kanya gateka gereka ngo kandi kamugaburire ariko akora mu bazungu. Birahari gushima. Amen. Marene na pale ngaho. Birahari. Korod. Birahari. Jane birahari. Nubwo ahita bakoreka ku birahari. Korode. Sibihane. Tugiye gushima Imana. Mwese ndabazi. N'abakozi b'Imana tugiye gushima Imana. Amen. Imana iduha n'umugisha ababembe barakira. Umwagaruka gushima. Yesu nashima. Nicyo nagambiriye ndavuga ngo hari ibintu bashima Imana. Nubwo icyenda batagaruka ariko wowe ngwino ushime. Amen. Haleluya cyane. Tugiye gushima Imana. Shima Imana mutima wanjye we. Shima Imana koza kuba tuye. Shima Imana uwe udahemuka. Shima Imana, shima Imana mutima wanjye. Shima Imana kora kuba tuye. Shima Imana uwe udahemuka. Shima Imana
Imana umugisha kandi Imana ibaha umugisha mwinshi. Amena. Imana ibaha umugisha mwinshi. Ntabwo